Human Bank Dive, ikiganiro gikorwa kuri The Mind Fest TV hamwe na HIG Just in Mind. Iki ni ikiganiro kikugezaho amakuru y'ubuzima bwa muntu ku isi, imitekerereze ya muntu. Uyu munsi tugiye kugezaho uburyo umuntu atekereza kuva ari umwana kugeza ashaje. Ese waba uzi imitekerereze ya muntu byabisobanuye iki? Imitekerereze ya muntu isobanuye uburyo umuntu atekerezamo. Iyo bakikubyara kuva ku mwaka umwe kujya ku myaka ibiri, aho ngaho uba ubutari wiga gutekereza neza ngo utekereze umenye byinshi. Aho ngaho umwana batekereza akaberi ndetse atekereza n'utundi tuntu tujyanye na mama we gusa. Kuva ku myaka ibiri kugera ku myaka itanu, ahangaha nibwo umuntu atangira gutekereza neza, abona isi neza, abona ahantu hatandukanye, abona ibintu atari yiteze, abona abandi bagenzi be, abona n'ibindi bintu byinshi atarazi, agenda amenya byinshi bitandukanye, kunguka ubwenge muri makeya, agenda amenya ibindi bintu mwenda nk'ikinyarwanda, senda nk'umwana wo mu Rwanda amenya ikinyarwanda atarazi, amenya n'andi makuru mashyashya atarazi. Ahangaha umwana w'umukire cyangwa se umwana ubona buri kimwe cyose, aba yumva ari nk'aho ari muri paradizo, kuko nta kibazo kindi aba yumva yahura nacyo. Umwana w'umukene we ahangaha n'ubundi aba atangiye ku myaka itanu, iyo abatangiye amenya yuko nimba nta kintu, nimba ashonje agomba kujya gusaba kwa mugenzi we, nimba ashonje agomba kugenda akajya kwicara mu rugo rw'undi muntu akaba yagira ikintu amuha. Aha ni ahandi umwana w'umukene ashobora gushagura nayo mu nzira akagusaba, yabona uri kurya akagusaba. Bisobanuye ko umwana w'umukene n'ubundi nubwo aba ari muri cya gihe cyo kwishimisha, ariko we abahangayitse aturuka mu iyo myaka itanu wahangayitse, kuko hari byinshi batabona. Mu gihe umwana w'umukire ahangaha ariho yishimira cyane, aribwo buzima ariho hantu yishima, kuko nta kibazo nta kikindi aba yumva atekereza, usibye ko atekereza kurya akabibona, yatekereza iki umwenda akawubona, buri kimwe cyose akakibona, icyiza cyose, yashaka umupira wo gukina nk'abantu bakunda gukina akawubona, yashaka udukinisho akatubona. Mu gihe umwana w'umukene kubibona ari nk'iki, ari nko kubona paradizo, kubona undi mwana gafite. Kuva ku myaka itanu iyo umwana ageze ku ishuri, ubwo turavuga umwana ugiye gutangira muri gradiene cyangwa se ugiye gutangira mu wa mbere primaire, ahangaha umwana nibwo atangira asobanukirwa amenya bagenzi be, nimba yagiraga amahane kenshi, umwana ukunda kugira amahane ari mu rugo, yagiye ku ishuri akabona bagenzi be agahura n'abandi bana benshi, ya mahane amushiramo bitewe n'uko umwana iyo yiyenjeje kuri mugenzi we akamukubita akabona nta uri bumukize wundi, niho agenda agira kenge. Kuva ku myaka itanu gusubiza hejuru kugera ku myaka icumi, ahangaha nibwo umwana aba atangiye kugenda noneho asobanukirwa, yivumburamo ibintu ashoboye, nimba ari umwana ushoboye gukina agenda abyivumburamo, nimba ashoboye kuririmba abyivumburamo. Nibwo umwana niba azi gukina azumva yuko azakura akaba nka Messi cyangwa nk'undi muntu nka Ronaldo, bitewe n'abo agenda yumva n'uburyo umupira agenda wumva. Nimba ku kigo yigaho hari abakinnyi bazi gukina, nibwo azazamuka avuga kuti nanjye nzamera nka runaka. Nubwo yagira haruguru bigahinduka, abandi yafatiraga urwitegererezo bagahinduka, ariko yazamutse nyine afana abo ngabo abona. Umwana yavuye ku myaka yageze mwaho ngaho n'ubundi, niho yamano ye n'ubundi atangira yumva yuko icyo yifuza kuba cyo azakiba, nta mahitamo na bindi bibuza, nta mbogamizi zindi aba yumva azahura nazo. Aha ni naho abana benshi biyemeza ibintu cyangwa bakishyiramo ibintu nyuma byazahinduka, ugasanga nabo ubuzima bwabo bubagezeho ingaruka. Kuva ku myaka icumi kugera kuri cumi n'itanu niho umuntu cyangwa se uwa mwana atangira developa bya bintu bye yakundaga. Bamwe bagenda bahindagura, agasanga nimba yakundaga umuziki, uko agenda agera mu wa gatanu, mu wa gatandatu, wapi akabona ntabwo ari ibintu bye, akajya mu bintu by'umupira, akabona nibyo ari kubonamo abafana. Ahangaha nibwo abana benshi bagenda bisobanukirwa bamenya ibyabo. Kuva ku myaka cumi n'itanu kugera ku myaka mirongo itatu, aha niho wa mwana yiyumvagamo ikintu akabona wenda ntabwo kiri kugenda neza, niho atangira yiheba. Aha uzabona umwana arabyirusa akunda umuziki aririmba,
yagira ku myaka 20 akabona nabwo biri kuvamo imyaka 25 ntibiri kuvamo agatangira abona yuko amafaranga yayashoye wenda mu bintu bidafite umumaro aha niho uzasanga abana benshi baba barira akenshi bano biyumvamo imano babara kuva ku myaka 15 kugera kuri 30 uko hejuru ya 30 abayumva bya bindi yakundaga byaranze kuva rero ku iyo myaka abana benshi bari mu kigero cy'imyaka nibo usanga bahura n'ibibazo bagenda bababara kugera mu iyo myaka bitewe nuko aba yarabonye byaranze nimba arifuzaga kuba umuhanzi akabona bya bindi noneho wapi nimba arifuzaga kuba yumvaga ku myaka 10 ye azaba umuhanzi ubwo mu myaka akiri mu kigero cy'imyaka 10 yageze muri 20 atangira abona ko zanzira yabonaga nkaho zoroshye zisa nkaho zikomeye kuzicamo niho rero atangira yumva yuko yabino nubwo yabyinjiyemo kubikora bitari ibintu byoroheje kuburyo yahita bikora uko yiboneye nawe uzasanga umwana agiye nyina akura n'utundi tubazo twinshi cyane utubazo two mu mutwe utubazo tumuremereye ugasanga umwana arananutse ukibaza ese nk'umubyeyi k'umwana arya neza ni ikihe kibazo umwana aba yahuye nacyo kandi ikibazo aba yahuye nacyo nyamukuru ni icyo ngicyo cyo kuba yarisemo ibintu bikamwarikamo nyuma akabona yuko inzira yabyo kubigeraho iruhije cyane kuva ku myaka 30 kugera ku myaka 60 ahangaha umuntu aba yatangiye hitiramo ikintu kizamufasha mu bukuru bwe mu busaze bwe nimba ari umusore aba yatangiye gutekereza akabati reka nizanira umugore tubyarane abantu benshi mwiyi minsi bazana abagore afite imyaka 30 babagabo yari umukobwa basigaye azana ashaka afite mu myaka 25 gusubiza hejuru ubwo ina dufate average yo kuri 25 gusubiza hejuru ahangaha rero niho batangira batekereza ibindi byo kuzana umugore akabyara bya bindi yakundaga ahubwo akazabiraga umwana we agakora yikoresheje kugira ngo umwana we atazasa cyangwa se umwana we azabone ikimutunga niho atangira rero yikiramo ibindi byandi byandara akabyikuramo akishyiramo nk'umukuba umubyeyi aha niho usanga bya bindi yatekerezaga bya bindi yakundaga byose agiye kubiraga abana be bya bindi yifuzaga bya bindi yumvaga yakora ahubwo atangiye kuba yabiraga abana be cyangwa se yashishikariza abana be kuba aribo bagirute babikora umubyeyi rero kuva ku myaka 30 cyangwa 25 kugera kuri 60 n'ahandi uzasanga arakoze agakora ibizafasha abana ubwo rero iyo avuye ku iyo myaka kuva kuri 60 gusubiza hejuru niho uzasanga kuva kuri 30 kugera kuri 60 abana be barakuze yewe bamwe yaranabarihiriye baramaze kwiga ugasanga noneho kuva kuri 60 kugera kuri 80 cyangwa se kwijana kuri ya myaka ya nyuma niho babana noneho yafashije bo batangira bamwitaho ibyo yabafashije noneho bo bagatangira bagiye ute bamwitaho kuko uri kumva bayashaje nta kindi we abasigaje abavuga ati ngenda shaje asigaye arya yicaye asigaye afite ibitekerezo nyine biri hasi gukuri kumva bayashaje niho rero usanga aba bana yagiye nabakorera aribo baje kugira ute kumufasha aha niho usasanga umubyeyi wa wundi wakugiraga inama ari wo usigaye uzimugira ari wo usigaye umwere umuha icyerekezo cy'uburyo ntabagomba kwitwara ari wo usigaye umujera ari wo usigaye umubwira ikintu ashobora gukora n'icyo adashoboye ya aha rero niho umubyeyi ubuzima bwe cyangwa se umuntu ubuzima bwe burangirira ugasanga yenda birangiye umuntu ashaje agasaza nawe hari ibikintu yafunze babandi bandi bagize ute yafashije ari abana be cyangwa se niyo yaba atarabye ariko akagira undi muntu afonda akamufasha nawe yazagira mu busaze wa undi yafashije nawe akagira ute akamufasha aha rero niho ubuzima niko ubuzima bucoye niko ubuzima bumeze aho uri hose nawe uri kumva The Manifest TV umenye yuko ubuzima uzabamo bwose buzagenda gutya nushaka kubaho uri nyamwigendaho nta muntu ufasha ntabwo ntuzatekereze yuko nawe mu masazire yawe uzasaza neza abantu benshi babayeho neza ku isi abantu benshi basaza neza no kuba bafite abandi bafunze nabo bakazagira ute bakazabafonda mu gihe kizaza mu busaze bwabo kimwe nuko nk'umwana wawe iyo umufonze akiri muto ugasigara umufonda nawe numukomotse nawe niko bigenda ugasangana uruhererekane paka
Rero tukaba tubashimira gukurikira The Mind Fest TV, iyi ni Human Life, tukaba twabagezagaho iki kiganiro, rero mujye mugikurikira muri benshi. Mukurikira The Mind Fest TV tubagezaho iki kiganiro cya Human Life kugira ngo mwese kibashimishe. Uyu ni HIG Justin Mind mwakurikiranaga, murakoze cyane gukurikirana ikindi kiganiro cyacu. Ciao ciao, nawe ubutaha.